ngo birangira uwe safite nk'igice niro biro bo bisyo yabana bicyane turafeaturinga so Izzy waso indirimbo nziza nziza tudatinze twinjize muri studio uburyo nyine wagiye ku recordinga ni ba challenges wahuye nazo mu muri recording yayo shooting tumicha kumenya set ya kugoye cyane kurusha izindi ubundi tuyirebye. Okay, aga short story kuri Sekuma wenda. Sekuma n'indirimbo, n'indirimbo twa recordinze mbere ya Jugumira, mbere ya Banana, mbere ya Stop. Yari hari buriye. Eka? Yari hari kabisa ariko twumvaga nyine ibyo dushaka bitaraba neza, tukajya genda tuyisubika gakeye gakeye. Nyuma yaho rero video yo, urumva ko audio yatwaye nk'amezi nk'icyenda. Video yo rero amezi icyenda sine arazamuka gatoya. Video yo twayishutinze hafi amezi nk'atatu wenda. Koko iyo ndirimbo yaba yaratinze cyane bitewe n'izindi yaragona niyo ndirimbo yanjye ya mbere yangoye kurusha izindi buriya yari inana ariko yisivaho ubu nise kuma yangoye bya danje yagutwaye imbaraga icyagoranye nyumva muri audio twari turamekinga show yuko icyo dushaki turimo twakisoje kugikora icyo ni cyambere muri studio yaravuna nyine kugira ngo tuyibone imeze kuriya icya kabiri video ukuntu video imeze abantu bari muri video umuntu uri muri video kugira ngo ibyo byose biboneke tubishyire ku murongo nabyo byatwaye igihe kinini turangije kuyikora baratwiba barabiba batwibye imashini irimo sekoma buriya irangiye ndongera ndeditinga bwa kabiri imvune za azero za azero umuvixe nurimo hariya rero tumugarukeho gato uretse ariko umuvixe niwe tujyaho bwa nyuma yego tubanza tuvuga ibintu byose atwibwiye niba ari umvise mwana iriya story meze gute uri gushaka kuvuga main key y'indirimbo erega vixe narakonta vixe ni buriya arakonta arakonta ahubwo njye nashaka kumubaza mwana we ngo nzigira arya iki ngo uzandaza ninde wanditsira indirimbo ni njyewe ni Junior Dylan Element na Rumaga si igitangaza sha abo bantu nibo nibo ariko harimo akantu rata nzi mu ndirimbo ya Kayaga Maguru Maguru hari ayiga twari kuri inzu za ntora urumva abandi ngena nga kandi kezi za urumva aho tuba twakwima tuvuga bibanije ni utabibona nzigira inzozi nzizo za ndota heye bibanije umuntu nzigira kana kezi za ndaza ndavuga ngo like twari turi kubyo ndirimbo kuko yasimbuwe na lazo akurumva kugira ngo biriya bintu bizemo twumvishije iriya ndirimbo twari turi kumva muri studio nyine yarasikayaga none tuvuga tuti turi gukora afrogako turi gukora afrobeat ariko tuyishyizemo ibintu by'iwacu cyane kuki tudashaka ukuntu dufata kariya gatouch abantu tukabibutsa iriya mudi ya kera tu niho twayiri ariko amagambo like melodies and anthems bigatandukana ese izi harimo si ibitero bibiri ni cyo gitero ukunda cyane amagambo arimo ni icya kabiri cyo turirimbe sekoma sekoma nyereka uko mbikora show me those to your heart baby nuzicuza ndagukunda cyaze nukuri njye nshaka kukwibanira nawe gusa anyways erega my attention kuri wowe gusa aho hantu hagati harimo utuntu natwanditse meze fresh urumva watwanditse umeze fresh ese izi ni iki kikumotiva muri studio iri studio abandi bantu nkubwire iyo navuye mu rugo ndiye ibiryo byose ibiryo byose yego nyine mpaze fresh nkajya muri studio iyo hari ukuntu mujya muri studio ukumva vibes zashize tu hari ukuntu rero mutangiye gutanga utayigiye ukumva mutwe biri boostings umeze nk'umuntu unyweye energy icyo gihe kaba kabaye kabisa ku ruhande nyine wirengagiza n'ibibazo bihari inspiration iraza guca from nowhere iyo bantu turi kumwe bishimye mbese muri rusange okay bishimisha abantu muri kumwe Mr. Single engaged married in a relationship confused entanglement confused ibintu byose nyine entanglement is ahandi nyine abantu biba byanze umva uzisi mpamvu muri zigzag ndi kubareza inshuti yego hari inshuti yanjye nanjye gukunda byatari urumva je nakose bitewe n'ubaba chechu wewe have very kabyo cyo cyawe wowe
inshuti ya buryo wenda y'ikemanze iwani yo inshuti ya babu yitwa bese Shakila yitwa Shakila atuye ku gisozi yambiye ngo ku gisozi yambiye ngo Chris izi ni crush we sha Chris izi nacho reka tumara amatsiko harya harya mbiye single married married Numwe mu bakobwa bakora ibintu nange ngerageza gukurikirana. Ndabikurikirana peshe mva. Numukobwa ufite discipline nyine ku buryo kumubona muri video. Video idafite discipline? No. No, so nyumve na ifite discipline irimo n'urukundo. I understand. Nyine ni okay ni ndirimo nziza efe ku muhanzi mwiza ariko na Darina nawe tutirengagije ko nawe ari umukobwa mwiza kandi nawe ufite ibintu nakora kandi byiza. Darina waramwishyuye cyangwa ni ubuntu ni support yaravuze ati reka mfashe umuntu ibyo bintu wenda ibyo bintu wenda ni ibanga ry'akazi gato ariko icyo nababwira cyo nuko na byarangoye cyane ku approaching Darina kugira ngo ajye muri video yanjye kuko si umuntu muri career yo kujya muri video si umuntu wakikera ko yayibamo si n'umuntu navuga ngo uri hafi yayo cyane kuko like feel that imoni niyo hanze niyo kujya muri video biratandukanye ako irandirimbo tujya muri studio wundi twifuza gukora ikintu cyi timeless niko navuga ndimbi timeless Chris izi mushyashya abantu badasanzwe bumva muri video nagize idea yuko ngo baguhindura ibintu byose like bikaba bishyashya numva nyine mindi brand cyangwa undi muntu tu narebye ngo ndashaka mu vixen I just want a vixen oh yeah umva I hate challenging people ku bibazo nari mfite nshaka kukubaza ndumva narekera kuko nimbi ijya mu deep mad MC barize cyose nongera kubaza kuri jya wa mukobwa wundi wagiye muri Miss Rwanda nitwa Pascaline Nishiri wawe Chris izina navuze ngo ibintu bya relationship yanjye Chris izinkawe ntago arabivuga uzabona ngo ari ikintu nakoze uranira ukundo Chris yari ari Chris is Chris izuri hano nashaka kubivuga nzaza mbivuge wowe se wari watuze nawe abacecuru bawe I can't get a chance. Ari kujya ku bintu byawe ari kukuvugaho wenda mu interviews n'ibindi reka interview hari n'ukuna bikora low key yes ari kukabimenya ko umuntu ari kuko ubu abantu basigaye babihisha mana nta muntu kijyari ngo yature beef abikora low key ari kukabimenya ko umuntu akuri ishyamba atari ishyamba atari ryero ukora iki ikintu cyambe navuga ngiye buranizera ka ama beef yanavuzeho buriya muri showbiz ariko ameze neza hari nabantu suzuko muri music cyane cyane hari umashaka kujyana beef ari n'inshuti for a purpose yo muri business umuntu ngizeho beef iri mu mwinjirize nabikunda cyane ariko ngizeho beef like y'imitekereze mibi cyangwa nk'iyo ngiyo yo gusnitching ku ruhande uwo mushyira muri ya bisi akigendera nge ngakomeza nimere neza bisi yes
hari bisi buyangitwara abantu bigize dabe ukabihorera nyine like muvana mu